dufatanyirize hamwe kongera gushimira Imana duhaye amahirwe atangaje yo kuza imbere yayo muri iki gitondo duhumeka umwuka w'abazima. Izina ry'Imana yacu rihimbazwe. Rimwe na rimwe muzajya mwumva tuvuga ko ari amahirwe, harimo n'ababihakana bakavuga yuko atari amahirwe, ariko ni amahirwe. Kuba turiho uyu munsi ni amahirwe dukomora ku Mana, kuko hari benshi bifuje kubona uyu munsi batagize ayo mahirwe, ariko twebwe tugiriwe amahirwe atangaje yo kuba tugihumeka umwuka w'abazima kugira ngo dutunganye ibidatunganye. Ntabwo tubereyeho gutyo gusa kubera ko bucya bukira natwe tukaba turiho, oya, ni ukugira ngo umugambi w'Imana yari ifitire mu muntu, uwo mugambi mwiza usohorezwe muri twebwe. Twicishije bugufi rero dusenga Imana. Data wa twese uri mu ijuru, Mana nyirijuru n'isi, izina ryawe rihimbazwe. Turagushimye muri iki gitondo kuko ineza yawe ari nyinshi itarondoreka. Wabanye natwe muri iri joro rikeye, waturindiye umutekano, uduhaye kuza imbere yawe turi bazima. Natwe iryo shimwe turihamishije iminwa yacu kugira ngo duhamirize ingabo zo mu ijuru ndetse na Satani n'abadayimoni be kuri iyi si, ko ari wowe Mwami twayobotse, kandi ko Mwami wacu ari wowe byiringiro byacu, ko nta yindi Mana dufite uretse wowe waremye ijuru n'isi. Izina ryawe rihimbazwe. Rero imitima yacu yigaruriye muri iki gitondo kugira ngo muri uyu munsi ibyiringiro byacu byose bibe kuri Ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi, ikidakwiriye cyose kibure, maze gukiranuka kwawe wasezeranye kwimikwe mu mitima yacu, mu izina rya Yesu Umukiza wacu. Amen. Nk'uko ejo twatangiye tubyiga, ndagira ngo abakurikiranye icyigisho twize ejo hashize tumere nk'aho tugisubiyemo gatoya kugira ngo bidufashe kwinjira mu cyigisho cy'uyu munsi. Ejo twiganye icyigisho kivuga ngo namwe mube mukiranutse nk'uko so mu ijuru akiranuka. Twize muri icyo cyigisho twabonye ko gukiranuka k'umuntu ubwe bidashoboka, ahubwo hari ugukiranuka k'undi muntu utarakoze icyaha. Uko gukiranuka niko dushobora kwigana, noneho kwa gukiranuka kwe kukinjira mu mibereho yacu, maze tukagira gukiranuka. Uko gukiranuka niko kwitwa gukiranuka kw'Imana. Yesu rero yatugaragarije mu ijambo ry'Imana ko nta muntu n'umwe wigeze abona Data wa twese, nyamara twagize amahirwe yo kubona Kristo mu ijambo rye. Nitwigane ibyo Kristo yakoze mu ijambo rye, maze Kristo wigaragariza mu ijambo rye, igihe tuzaba turi muri iri jambo ariko twabonye ibyitwa kuba muri Kristo. Igihe tuzaba turi mu ijambo rye, uko bukeye n'uko bwije, ibitekerezo byacu byose biri muri iri jambo rye, tuzagira gukiranuka kutari ukwacu, gukiranuka tutihangiye, ahubwo tuzagira gukiranuka dukomora muri iri jambo. Iyo ijambo ry'Imana rivuze ngo muri Kristo, Imana yadutoranyije muri Kristo, Imana itubonera muri Kristo, ikiba kivuzwe ni iri jambo. Umuntu wese Imana ibona muri iri jambo, imibereho ye buri gihe ikaba ishingiye muri iri jambo, akagenda ashingiye mu biri muri iri jambo, akarya ashingiye mu biri muri iri jambo, akavuga ashingiye mu biri muri iri jambo, akambara ashingiye ibiri muri iri jambo, agakora ikintu cyose ashingiye kuri iri jambo, kuri handitswe ngo.
uwo muntu ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana imubonera muri Kristo Yesu kuko Kristo yigaragariza mu ijambo rye. Ijambo ry'Imana rero rivuze ngo namwe mube mukiranutse nk'uko so mu ijuru akiranuka. Mu yandi magambo ni ukudutungira urutoki ngo dore ijambo ry'Imana ngiri ngaho nimurikurikize, nimuribemo, nimurigenderemo, nimuriganiriremo, ibyifuzo byanyu bishingire kuri iri jambo, nimusenga musenge mwishingikirije ku masezerano ari muri iri jambo. Icyo gihe byitwa kuba muri Kristo Yesu. Uyu munsi rero tugiye kwigana ijambo rivuga ngo Kristo uri muri twe ibyiringiro by'ubwiza. Tugiye guhera ku magambo Pawulo yandikiye Abakolosayi igice cya mbere umurongo wa 27 na 28 haranditse ngo ab'Imana yishimiye kumenyesha ubutunzi bw'ubwiza bw'ubwo bwiru bwageze mu banyamahanga aribwo Kristo uri muri twe aribyo byiringiro by'ubwiza. Niwe twamamaza tuburira umuntu wese tumwigisha ubwenge bwose kugira ngo tumurikire Imana umuntu wese amaze gutunganyirizwa rwose muri Kristo. Ndagira ngo twongere twibuke igihe cyose twumvise ijambo ngo muri Kristo ubwo tuba tuvuga mu ijambo rye. Abakolosayi igice cya kabiri umurongo wa 3 handitse ngo muri we ni mu butunzi bwose bw'ubwenge no kumenya bwahishwe. Ubutunzi bwose bw'ubwenge no kumenya bwahishwe muri Kristo kandi Kristo yigaragariza mu ijambo rye. Ikintu kiba cyarisha abantu benshi ni ukwiga ijambo ry'Imana rigasigara rimeze nk'inshoberamahanga. Nyamara ibintu Imana yavuze ni ibintu bifatika igihe cyose umuntu abyize yiteguye kubyumva nk'uko Imana yabivuze. Uwo muntu Imana yasezeranye kumwambika gukiranuka kwa Kristo. Abakolosayi igice cya kabiri umurongo wa 6 kugera 11 haranditse ngo nuko rero nk'uko mwakiriye Kristo Yesu umwami wacu aba ariko mugendera muri we mushoreye imizi muri we kandi mwubatswe muri we mukomejwe no kwizera nk'uko mwigishijwe mufite ishimwe ryinshi risesekaye. Mwirinde hatagira umuntu banyagisha ubwenge bw'abantu n'ibihendo by'ubusa bikurikiza imihango y'abantu iyo bahawe na ba sekuruza w'akarande kandi bigakurikiza imigenzereze ya mbere y'iby'isi bidakurikiza Kristo. Nyamara muri we iryo jambo muri we muri cakaronko nyamara muri we niwe hari ukuzura k'ubumana kose mu buryo bw'umubiri. Muri iri jambo ariryo ryitwa muri Kristo niwe hari ukuzura k'ubumana mu buryo bw'umubiri. Imana irakiranuka. Mu yandi magambo muri iri jambo niwe hari gukiranuka nk'uko Data wo mu ijuru akiranuka. Haleluya. Kandi mwuzuriye muri we muri iri jambo ari we mutwe w'ubutware bwose n'ubushobozi bwose. Muri we muri iri jambo ni namwe mwakebewe gukebwa kutari ukw'intoki ahubwo ni ugukebwa kuva kuri Kristo ariko kwiyambura umubiri w'ibyaha bya kamere. Rero iyo abantu bavuga yuko gukiranuka bidashoboka ni nko kuvuga ngo Imana ntabwo yaremye ijuru n'isi. Umuntu wicara akavuga ko gukiranuka bidashoboka ni uguhinyuza Imana ko Imana itaremye ijuru n'isi. Kubera iki? Ntakinanira Imana. Niba ibyanditswe bitubwira yuko hari abakiranutsi babayeho nk'uko tuza kubibona Imana igahamya ngo runaka arakiranuka. Mu gitabo cy'Abaheburayo igice cya 11 harimo ibyitegerezo by'abizera nyakuri. Abo bantu ijambo ry'Imana rirahamya ngo bahamijwe ko ari abakiranutsi. Niba ibyo byarabayeho uyu munsi umuntu abihakana gute? Umuntu wese uhakana yuko Imana idashobora gukorera mu muntu ngo yimikemo ibyo gukiranuka uwo muntu nta bwami bw'Imana afite muri we. Umurimo wacu umwe rukumbi dukwiriye gushyiraho umutima wose n'umwete wose
n'amasengesho yose tukawushishikarira ni ugutuma duhora muri Kristo uko bukeye n'uko bwije. Ibyo tubishoboye tukabihesha abandi, ibindi byose bigaragarira amaso by'ishimwe bizishyira byizane. Umurimo w'umukozi w'Imana w'ikubitiro ni ugushaka bene iyo mibanire y'isanga n'ingoyi n'umukiza we, yamara kuyibona akayihesha abandi. Ikibazo gihari ni uko ntabwo dushaka kubana na Kristo ngo niturangiza tubihesha abandi, ahubwo turashaka kujya kubwira abantu Kristo tudafite, kuko tutabana nawe, nta bucuti dufitanye. Biragoye kujya kwamamaza umuntu mudafitanye ubucuti. Kugana Yesu kwa ijana 50 haranditse ngo, murabaza muti nagumane muri Kristo? Igisubizo ni iki ngo, nk'uko mwakiriye Yesu Kristo umwami wacu aba ariko mugendera muri we, umukiranutsi azabeshwaho no kwizera. Kwanditse mu Bakolosayi igice cya 5:6 n'Abaheburayo 10:38, mwiyegurire Imana ngo mube abayo rwose, muyikorere, muyumvire, kuko Kristo mwamugize umukiza wanyu. Ubwanyu ntimwabasha guhongerera ibyaha byanyu cyangwa guhindura imitima yanyu, ariko noneho ubwo mwiyeguriye Imana mwizere ko yabibakoreye ku bwa Yesu Kristo. Kwizera niko kwabahesheje kuba ba Kristo, kandi kwizera niko gutuma mukurira muri we. Mukwiriye gutanga byose ari byo mutima wanyu n'ubwenge bwanyu n'ubushake bwanyu, mukitangira kuyumvira mu byibaka byose, maze kandi mukwiriye no kwakira Yesu Kristo nyir'imigisha yose ngo agume mu mitima yanyu, abe imbaraga yanyu, abe no gukiranuka kwanyu, n'umufasha wanyu iteka ryose abaha imbaraga yo kumwumvira. Kugana Yesu paji ya 50 harakomeza, mujye mwiyegurira Imana uko bukeye, aba ari byo mugira nyambere mu gitondo mutarakora ibindi byose. Bantu muduteze amatwi, mujye mwiyegurira Imana uko bukeye mutarakora ibindi byose. Imana mwigire nyambere mu gitondo, aho uri hose niba ubyutse mbere y'uko ujya mu mishinga usanganywe, banza ugire Imana nyambere. Mujye musenga muti, nyagasani nyakira ungire uwawe rwose, inama zanjye zose nzirambitse ku birenge byawe, unkoreshe mbe uwawe uyu munsi. Tubarane nyagasani, kandi imirimo yanjye yose nyikorane nawe. Uko niko mukwiriye kugenza uko bukeye. Mu gitondo cyose mujye mwiyegurira Imana ku bw'uwo munsi, inama zanjye zose muzishyira imbere yayo ngo abe ari izisohoza, cyangwa se ngo yenda izireke. Imana nibona izo nama wari ufite zidakwiriye izireke. Muri ubwo buryo nibwo mubasha gushyira ukuboko kwanyu mu maboko y'Imana iminsi yose, kandi nibwo ukuboko kwanyu kuzajya kurushaho gukurikiza kwa Kristo. Aya magambo muzayasomeye muri iki cyigisho, icyigisho cyo kugana Yesu cyitwa gukurira muri Kristo. Kuba muri Kristo bizana kubaho kwihumure. Kuba muri Kristo bizana kubaho kwihumure. Ari nta munezero uhebuje mwabona, ariko noneho mukwiriye kugira ibyiringiro by'amahoro bitagira impinduka. Igihe cyose umuntu ari muri Kristo, ugomba kugira ibyiringiro by'amahoro bitagira impinduka. Muri iyi minsi abantu barahangayitse cyane. Abantu barahangayitse mu buryo bukomeye, kandi n'umuntu wese wabwira ngo nimuhumure ntabwo ushobora guhumuriza abantu utaberetse aho ihumure riri. Iryo humure wabwira abantu ryaba rivanze n'ikinyoma gikomeye cyane. Ihumure rikomeye riri mu ijambo ry'Imana. Niba utabyuka mu gitondo ngo ujye mu ijambo ry'Imana ngo urihindure imibereho yawe, ihumure ryose waba wiringiye, iryo humure ni imfabusa. Kuko hari abantu benshi bafite ibyiringiro by'ibihimbano bitazagira icyo bibamarira, kubera ko batishingikirije kuri ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Uko niko mukwiriye kugenza uko bukeye. Mu gitondo cyose mujye mwiyegurira Imana ku bw'uwo munsi. Kuba muri Kristo rero bizana kubaho kwihumure.
ahari nta munezero uhebuje mwabonaga ariko noneho mukwiriye kugira ibyiringiro by'amahoro bitagira impinduka simwe mwitezeho amakiriro ahubwo mwizigire Kristo mwikuremo amarangamutima yanyu wikuremo kubyumva wikuremo uko wumva umerewe mu mubiri kubera ko ibintu by'Imana ntabwo bipimirwa mu mubiri ahubwo bipimirwa mu ijambo ry'Imana gukiranuka ntabwo gupimirwa mu imbere mu muntu ahubwo upimirwa hehe mu ijambo ry'Imana niba rero wishingikirije ku cyo Imana yavuze irinde kwiyumvamo ko hari ukuri bubyumve wowe ahubwo ushingira ku ijambo ry'Imana ryavuze uko kwizera rero niko kuduhesha gukiranuka mureke intege nke zanyu zifatanye n'imbaraga ye ubujiji bwanyu bufatanye n'ubwenge bwe nicyo gituma mudakwiriye kwihanga amaso ahubwo mwizigire Kristo urukundo rwe ineza ye gukiranuka kwe ingeso ze zitunganye aba ari byo muhora mutekereza Kristo uko yigomwe Kristo uko yicishije bugufi Kristo uko aboneye akera Kristo uko akunda bihebuje ibyo aba ari by'imitima yacu izirikana maze rero kumukunda kumwigana kumutega amakiriro nibyo bikwiriye kuduhindura ngo duse nawe aya magambo aboneka mu kugana Yesu paji ya 51 mu gitabo cyitwa ubutumwa bwatoranyijwe igitabo cya kabiri paji 122 isubi ya kabiri aranditswe ntabwo abakozi bose basobanukiwe n'ijambo ry'Imana kimwe ntibarimenyereye kimwe cyangwa ngo baryigishe kimwe impamvu ni iyihe bamwe bahora barya ku mubiri wa Kristo bakanywa n'amaraso ye barya ibibabi by'igiti cy'ubugingo iki gitabo cyitwa ibibabi by'igiti cy'ubugingo ni abanyeshuri bahoraho mu ishuri rya Kristo bahora batera imbere buri munsi mu bugwaneza kandi bakunguka ubumenyi butuma aba bantu bakwiriye gukorera umwami imbaraga y'imibereho yabo ni impumuro y'ubugingo izana ubugingo abafite imibere abafite intekerezo ziyoborwa na mwuka ni ba bandi basobanukirwa n'iby'umwuka noneho mutega amatwi biga bibiliya ngo babigenza bate biga bibiliya iki gitabo kigiranwa n'igiti cy'ubugingo niba udatunzwe n'ibibabi by'igiti cy'ubugingo gukiranuka kwawe gushingiye ku busa vuba bidatinze uzakorwa n'isoni ntibakurwa n'ibinyamakuru n'ibitabo bitavuga iby'ijuru cyangwa ibyerekeye imana ahubwo ijambo ry'imana rigenda rirushaho kubabera iby'agaciro imana irabegera ikavugana nabo mu rurimi rwumvikana neza haleluya mu gitabo cy'uburezi paji 126 isubi ya kabiri aranditse agaciro ko kwiga bibiliya ntikagaragarira gusa mu gucukumbura ushaka kumenya ukuri no kugushyira hamwe ahubwo kagaragarira no mu muhati ukoresha kugira ngo usobanukirwe n'ibivugwa ubwenge bugira mu bintu bisanzwe gusa buragwingira kandi bukagira intege nke iyo butigeze bukoreshwa ngo busobanukirwe ibyerekeye ukuri gutangaje kandi kwagutse nyuma y'igihe gito bwa bwenge butakaza ubushobozi bwo gukura nta kindi kintu cyahwana n'ijambo ry'imana nk'uburyo rukumbi bwo kwirinda uku gusyigingira k'ubwenge kandi rikaba n'umusemburo wo gutera imbere kwabo nk'uburyo bwifashishwa mu kwigisha ubwenge bibiliya iheruje ibindi bitabo byose bikubiye hamwe insanganyamatsiko zayo zifite ireme amagambo yayo yoroheje ariko arimo kwiyubaha ndetse n'ubwiza bw'imvugo shusho ikoresha ibyo byose bikangura kandi bikazahura intekerezo ku rwego rutagerwaho n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose nta kindi wakwiga ngo biguheshe bene izo mbaraga z'ubwenge nk'umuhati ukoreshwa mu kwakira ukuri guhebuje kwahishuwe ubwenge bw'umuntu bwahujwe butyo n'ibitekerezo by'imana ihoraho nta kabuza buraguka kandi bukagira imbaraga haleluya mu gitabo cy'uburezi nanone turakomeje kuri iyo paje 126 haranditswe ikindi kandi bibiliya ifite ubushobozi buhebuje mu guteza imbere kamere y'iby'umwuka
umuntu waremewe gusabana n'Imana ashobora kubonera ubuzima nyakuri n'iterambere muri uko gusabana. Dore hano dusabanira n'Imana. Kubera ko umuntu yaremewe kujya kura akura umunezero uhebuje ku Mana, nta handi hantu ashobora kubona ibintu byanezeza iby'umutima we wifuza ngo bimumare inzara n'inyota mu bugingo. Uwiga ijambo ry'Imana afite umutima umaramaje kandi ushaka kwigishwa, ashaka gusobanukirwa ukuri kuyirimo, azayihuriramo n'uwayandikishije, kandi usibye kubwe yabyihitiramo, nawe ubundi gutera imbere kwe nta rubibi bifite. Abantu kubera kutagira ibyiringiro ujya kumukumva umuntu mu iteraniro ati Jean Paul Sartre yaravuze, ati Voltaire yaravuze, ati Mahatma Gandhi yaravuze, murenda mufata ibitekerezo by'abanyabyaha ngo ari byo bihinduke ishingiro ry'ikibwirizwa, ngo abe ari byo dukotinga nk'aho ari by'ukuri. Muri iri jambo harimo ibintu bike, muri Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi harimo ibintu bike. Niba ushaka ibitekerezo uvuga ubwire iteraniro ry'abantu, vuga kuri Abeli, vuga kuri Enoki, vuga kuri Nowa, vuga kuri Aburahamu, vuga kuri Isaka, vuga kuri Yakobo, vuga kuri Dawidi, uvuge kuri Eliya, uvuge kuri Elisa, uvuge kuri Esteri, uvuge kuri Dawidi, uvuge kuri Yohana Umubatiza, uvuge kuri Kristo, uvuge kuri Pawulo, uvuge ku zindi ntumwa. Nurangiza ufate umwuka w'ubuhanuzi, umenye ibyo abantu batangije itorero ry'Imana mu minsi y'imperuka, umenye ibyavuzwe na Ellen White mu mwuka w'ubuhanuzi, ushakisha abantu b'Imana babayeho n'ibyo bavuze. Niba ushaka amateka ya kera, shakisha ibyavuzwe na John Bunyan mu gitabo cy'Umugenzi, shaka ibyavuzwe na Martin Luther, shakisha ibyavuzwe na John Huss, shaka ibyavuzwe na Calvin, shaka ibyavuzwe na Melanchthon. Kuki ujya gushakisha mu bapagani banze kwakira ukuri kw'Imana mu mitima yabo? Niyo mpamvu iyo umuntu abana n'Imana buri gihe agasoma ijambo ry'Imana akiga Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi, ntabwo uzamwumva ibitekerezo bye bishingira ku byavuzwe na Jean Paul Sartre. Abo bafilozofe b'isi ntabwo uzumva umuntu ashingira ku byavuzwe n'uwitwa Sokrate, ntabwo uzumva avuga ibyavuzwe n'uwitwa Aristote, ntabwo uzamwumva avuga ibyavuzwe na Plato, cyangwa ngo wumve agendera ku bitekerezo bya Epicurus cyangwa abandi biyise abanyabwenge, ariko ubwenge bwabo bukazabahindukira ubusa vuba bidatinze. Yesu yaravuze ati kugana isipaje 51, mugume muri jye. Ayo niyo magambo adutera gutekereza iby'amahoro, kudahindagurika no gushira amanga. Aya magambo ari mu ijambo ry'Imana niyo magambo adutera gutekereza iby'amahoro, kudahindagurika no gushira amanga. Maze kandi Kristo yakubitiyeho kuturarika ati nimuze abarushye n'abaremerewe ndabaruhura. Ibyavuzwe na Dawidi bihwanye n'ibyo ngo turize Uwiteka umutegereze wihanganye, muri Zaburi 37:7. Yesaya nawe yarabisongeye ati ituza no kwiringira nibyo mbaraga yanjye izabamo, muri Yesaya 33:15. Uko kuruhuka ni kubamo ubudeshyi, kuko Umukiza yaturarikiye kuruhuka abifatanya no gukora ati mwemere kuba abagaragu banjye niho muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu, Matayo 24:29. Umutima urushaho kuruhukira muri Kristo niwo urushaho gushimikira no gushishikarira kumukorera. Mu migani ya Kristo, igitabo cya 2:47, numva amagambo meza ahanditse. Iyo twiyeguriye Kristo, umutima womatana n'uwe, ibyo dushaka bikazimirira mu byo ashaka, ubwenge bugahinduka nk'ubwe, ibitekerezo bikamugandukira, maze tukagira imibereho nk'iyi. Haleluya! Niyo mpamvu
ejo twize iki gicu kibona namwe mube mukiranutse nkuko so mu ijuru akiranuka none mwumva aya magambo iyo twiyeguriye kristo umutima wa matana n'uwe ibyo dushaka bikazimira mu byo ashaka ubwenge bugahinduka nk'ubwe ibitekerezo bikamugandukira maze tukagira imibereho nk'iye uko niko kwambara umwambaro wo gukiranuka kwe abantu kubera kutiga ijambo ry'imana hari igihe dutekereza ngo kwambara gukiranuka kwa kristo tukagendera muri ibyo gusa tutazi icyo bivuze ibyo ni ukwiyegurira kristo umutima wacu ukomatana n'umutima we ibyo dushaka bikazimira mu byo ashaka ubwenge bwacu bugahinduka nk'ubwe ibitekerezo byacu bikamugandukira maze tukagira imibereho nk'iya kristo uko niko kwambara umwambaro wo gukiranuka kwe umwami wacu ntaba akiriho umwambaro w'ibibabi by'umutini cyangwa se ubwambure bw'icyaha ahubwo areba ikanzu yo gukiranuka kwe ariyo kumvira amategeko y'imana mu birori by'ubutumwa bwiza hakirwa gusa bamaze kwambikwa amakanzu yo gukiranuka kwa kristo gukiranuka ni ugukora ibitunganye imirimo niyo yerekana ko kwizera k'umuntu gushyitse aya magambo ndayakunda cyane namwe muyazirikane mu gitabo cy'imigani ya kristo igitabo cya kabiri paji ya 47 mu rwandiko rwa mbere rwanditswe na Yohani cya 3:24 haranditse ngo kandi uwitondera amategeko ye aguma muri yo nayo none ikaguma muri we kandi ikitumenyesha ko iguma muri twe ni umwuka yaduhaye haleluya noneho rero tumaze umwanya turi kureba twebwe muri kristo noneho tugiye kureba kristo muri twe nagira ngo baduteze amatwi nawe azadutega amatwi musobanukirwe icyo kintu twabonye muri kristo ubwo twebwe hehe muri kristo kandi muri kristo bivuze mu ijambo rye noneho tugiye kureba rero kristo muri twe twarebye twebwe muri kristo noneho ndagira ngo nkore ilisitirasiyo igaragara twebwe muri kristo kuko kristo agaragarira mu ijambo rye noneho rero tugiye kureba kristo muri twebwe tugiye kureba uburyo ijambo ry'imana riva noneho riva mu nyuguti rigahinduka ibikorwa rigahinduka imibereho yacu rya jambo tukomatana naryo tukavuga ibihwanye naryo tukagendera muri ryo tukaba tudashobora gutandukana naryo tukamera nk'aya magambo yavuzwe n'intumwa Petero ngo aho gukora icyaha umuntu yagira gute yapfa abaroma igice cya 8:1 kugera ku 4 haranditse ngo nuko rero noneho abari muri kristo yesu ntateka bazacirwaho kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo bwo muri kristo yesu ryambatuye ububata bw'ibyaha n'urupfu kuko iby'amategeko yananiwe gukora kubw'intege nke za kamere yacu imana yabishoje ubwo yatumaga umwana wayo afite ishusho ya kamere y'ibyaha kuba igitambo cy'ibyaha icira ibyaha bya kamere y'iteka kugira ngo gukiranuka kw'amategeko gusohozwe muri twe abadakurikiza ibya kamere y'umubiri ahubwo bakurikiza iby'umwuka tugiye kureba kristo muri twe kugana yesu paji ya 37 subira karindwi haranditse uru ni rwo rugero rw'ukuri nituguma muri kristo urukundo rw'imana rukaguma muri twe uko twiyumva n'uko dutekereza n'ibyo tugambiriye n'ibyo dukora byose bizaba bihuje n'iby'imana ishaka uko bivugirwa mu mategeko yayo yera ngo bana bato ntihakagire ubayobya ukiranuka niwe mukiranutsi nk'uko ubona aba ari umukiranutsi amagambo aboneka mu rwambere rwa Yohana 3:7 gukiranuka kugereshwa amategeko yera y'imana uko yahugiye mu mategeko 10 yatangiwe kuri Sinayi niyo mpamvu umuntu wo mu mategeko y'imana yavuye mu yandi magambo wikwirirwa umushakiraho ibyo gukiranuka ntabyo afite kubera ko gukiranuka kugeragereshwa amategeko aya mategeko yatangiye ku musozi wa Sinayi niyo gipimo gipima ibyo gukiranuka umuntu wese rero uvuga yuko yavuyeho bivuze ngo nta gukiranuka kuri hehe kuri muri uko yabigenza kose
ubutumwa bwatoranyijwe muzingo wa kabiri paji 25 ya gatanu handitse ariko reka duhere kugana isi paji 52 handitse iyo umutima witekereje ubwawo wimura Kristo ya soko y'imbaraga n'ubugingo nicyo gituma Satani adahwema kugerageza guhuza amaso yacu ngo atarebe umukiza no gushyikirana nawe ibinezeza byo mu isi n'amaganya n'imitima ihagaze n'ishavu n'ibicumuro by'abandi ndetse n'ibicumuro byanyu ibyo nibyo Satani agerageza gukuza amaso yanyu ntimukemere imitego ye hariho benshi batari indyarya bifuza kubana n'Imana maze Satani agahera akabateza ibicumuro byabo n'intege nke zabo yibwira ko nabasha kubatandukanya na Kristo atazabura kubanesha ntabwo dukwiriye kwihugiraho n'ubwoba n'imitima ihagaze kuko bidutera gushidikanya ko tutazakira ibyo byose byibagiza imitima yacu isoko y'imbaraga ibintu byo guhora twihanze amaso twibwira ko tutazakira twebwe duhanga amaso mu ijambo ry'Imana n'ibyiringiro byacu ni iki kikubwira ko utazajya mu bwami bw'Imana kuki wowe utekereza yuko utazajya kuki utazajya kandi Kristo yarabisezeranye muhanga amaso mu ijambo rye ibyo yavuze azabisohoreza mu ijambo rye kandi bizasohoza winjiye mu bwami bw'Imana wikwihanga amaso uko wiyumva ayo marangamutima ntabwo ariko gukiranuka gukiranuka kw'Imana gupimirwa mu ijambo ryayo kureba mu ijambo ry'Imana niko kuba muri Kristo Kristo nawe agomba kuba muri twe kuko dufite indirimbo ivuga ngo nitumuhanga amaso nimwitegereza nzaba nkawe ubutumwa bwatoranyijwe volume ya kabiri paji 25 ya gatanu handitse abantu bizera ukuri bazahirwa mu buryo bukomeye igihe noneho bazasaranganya n'abandi imigisha Imana yabahaye bareka umucyo wabo ukamuri kugaragarira mu mirimo myiza uko umucyo wabo umurika kubw'ubutungane bwa buri wese no kubwo kugaragaza amahame nyakuri mu byo bakora byose bazerereza amahame y'amategeko y'Imana Imana ihamagarira abakozi bayo kwigarurira abantu kwigarurira ahantu hashya hakaba hayo tugomba gukorana ubwuzu bwinshi twita ku bantu badafite ibyiringiro n'Imana mu isi hari imirimo irumbuka igomba gutunganywa itegereje umukozi w'indahemuka abantu benshi bamenyeshejwe Imana n'abatayizi niyo mpamvu umuntu amara imyaka n'imyaniko akiburana yuko ibyo gukiranuka bidashoboka kubera nuko uwamubwiye Imana nawe ntayo afite biragoye ko wavuga urukundo rw'umuntu mudafitanye ubucuti utazi uburyo agira neza abantu benshi bavuga Imana babwiwe n'abantu ariko kuko batigeze bagirana umushyikirano nayo mu ijambo ryabo ngo noneho rya jambo rihinduka imibereho yabo Kristo azature mu bugingo bwabo ibyo bavuga ni imihango gusa kandi vuba bidatinze tugiye kubona yuko abantu iyobokamana bishingikirijeho ari ibihimbano by'abantu ubutumwa bwatoranyijwe paji 22 isuri ya gatandatu handitse abakora mu murimo w'Imana bari bakwiriye gupfukama imbere ya mu isengesho ryuje kwicisha bugufi kandi rivuye ku mutima maze bagafata bibiliya mu kiganza bakajya gukangura imitima yaguye ikinya y'abavugwa n'ijambo ry'Imana ko bapfire mu byaha n'ibicumu abakora uyu murimo bazahirwa mu buryo bukomeye haleluya ndabizi neza ntashidikanye ko nzahirwa mu buryo bukomeye ndabizi neza ntashidikanye ko wowe uteze amatwi ijambo ry'Imana witeguye kuryumvira uzahirwa mu buryo bukomeye abakora uyu murimo bazahirwa mu buryo bukomeye abantu bazi ukuri bagomba gukomezanya babwira bagabura bati mu izina ry'Uwiteka ajya mbere ujye gusarura imirima yeze kandi amasengesho yacu azajyana nawe ameze nk'umuhoro cyane muri ubwo buryo abagize amatorero yacu bakwiriye guhamiriza Imana imbere y'abantu kandi bakayizanira impano n'amaturo kugira ngo abajya mu murimo babashe kubona ibibunganira ngo bakore umurimo wo gukiza imitima niyo mpamvu duteze amatwi iyo wicaye ugakurikirana ijambo ry'Imana uba ukwiye no gutekereza nawe uruhare ufite mu guteza imbere umurimo w'Imana niyo mpamvu mu butumwa bwatoranijwe umuzingo wa kabiri handitswe abakora mu murimo w'Imana
bari bakwiriye gupfukama imbere ya mu isengesho ryuje kwicisha bugufi kandi rivuye ku mutima, maze bagafata Bibiliya mu kiganza bakajya gukangura imitima yaguye ikinya y'abavugwa n'ijambo ry'Imana ko bapfiriye mu byaha byabo ndetse n'ibicumuro. Abakora uyu murimo bazahirwa mu buryo bukomeye. Noneho rero abantu bazi ukuri bagomba gukomezanya babwira ababwiriza ubutumwa bati, mu izina ry'Uwiteka ajya mbere ujye gusarura imirima yeze, kandi amasengesho yanjye azajyana nawe ameze nk'umuhoro utyaye. Muri ubwo buryo rero abagize amatorero yacu bakwiriye guhamiriza Imana imbere y'abantu, maze bakabigenza gute rero? Maze bakazanira impano n'amaturo kugira ngo abajya mu murimo kubwiriza ubutumwa bwiza. Ndagira ngo iki kintu cyumvikane. Abajya mu murimo kubwiriza ubutumwa bwiza bakabazanira impano n'amaturo kugira ngo babashe kubona ibibunganira ngo bakore umurimo wo gukiza imitima. Ndagira mbabwire ikintu gikomeye. Nubwo hari benshi batunzwe na kimwe mu icumi n'amaturo, harimo abazabazwa ibyo bintu, bazabazwa umurimo w'Imana bakoze bagasanga ntawo. Kubera iki? Tugiye kureba ikintu gikomeye mu itangiriro. Mu itangiriro, mu gitabo cy'itangiriro, niho havugwa bwa mbere ibya kimwe mu icumi. Itangiriro, igice cya mbere. Tugiye kureba mu itangiriro igice cya mbere, mu itangiriro igice cya 14. Tugiye kureba umuntu w'Imana witwa Aburahamu igihe yahaga kimwe mu icumi cya byose umuntu w'Imana witwa Melikisedeki, umutambyi w'Imana isumba byose, umwami w'i Salemu. Yamuhaye kimwe mu icumi byagenze bite? Kugira ngo ibintu tubyumve, umuntu w'Imana Loti, nk'uko twabyize mu byigisho by'abandi, Loti yafashe icyemezo cyo kujya kwibera mu mujyi, Aburahamu yigumira mu misozi. Umunsi umwe aho yari atuye Sodomu haraterwa, maze uwateye umwami w'i Shinari ndetse n'abari bafatanyije banyaga Loti n'umuryango we barawutwara ndetse n'ibyo atunze byose. Aburahamu abyumvise, ndagira ngo ibintu tubyumve mu buryo bw'umwuka. Loti yari anyazwe n'umwami w'i Shinari. Umwami w'i Shinari tugiye kumugereranya na Satani, kandi Shinari ni Babuloni, kandi Babuloni ntabwo ari ikintu kitariho, ahubwo Babuloni tugiye kwigereranya n'inyigisho z'ibinyoma, nk'umuntu watwawe n'inyigisho z'ibinyoma. Noneho Aburahamu nk'umuntu w'Imana akajya kuzimukuramo n'ingabo ze, kuko Aburahamu yajyanye n'ingabo ze yatoje kurwana. Kandi ijambo ry'Imana rivuga ko tugomba kurwanisha intwaro y'umwuka, ariyo jambo ry'Imana. Loti rero aratwawe, baramunyaze, mu yandi magambo anyazwe n'inyigisho z'ibinyoma z'i Babuloni, kuko nubwo bamutwaye mu buryo bw'ibigaragara, ariko noneho turi kubyiga mu kuri kw'iki gihe. Maze rero umuntu w'Imana Aburahamu ajya kumukura hehe? Mu maboko y'ingabo za Babuloni. Mu yandi magambo agiye kumukura mu byo gukiranirwa, amuzanye mu byo gukiranuka, maze bigenda bite? Atabarutse avuye gutsinda Kedura Omeri, itangiriro 14:17, bona Aburahamu n'abandi bami bari kumwe, nawe umwami Sodomu amusanganira mu gikombe shave, nicyo gikombe cy'umwami 18. Kandi nashakaga yuko twumva uyu murongo wa 18. Kandi Melikisedeki umwami w'i Salemu azana imitsima na vino, yari umutambyi w'Imana isumba byose. Mu bantu baje gusanganira Aburahamu hari umuntu w'Imana witwa Melikisedeki, azazanye umutsima, kandi umutsima ushushanya ijambo ry'Imana, azazanye vino, kandi vino ishushanya amaraso ya Kristo. Mu yandi magambo yaje amuzaniye ijambo ry'Imana ry'ukuri gushyitse, ariko kuri kwa Kristo. Yaje amusanganije Kristo, yaje amuzaniye ijambo ry'Imana rizima rihoraho,
yamuzaniye umutsima w'ubugingo amuha no kunywa kuki kuri vino ari ishushanya amaraso ya Kristo. Ntabwo yaje imbokoboko. Ndagira ngo tubanze twumve ni ryari Aburahamu yatanze kimwe mu icumi cya byose yagihaye nde byari byagenze gute. Igihe yari atabarutse avuye gutsinda abami b'abanyamahanga yasanganiwe n'umuntu w'Imana witwa Melikisedeki. Noneho Melikisedeki abigenza gute? Itangiye igice cya 11:18. Kandi Melikisedeki umwami w'i Salemu azana imitsima na vino yari umutambyi w'Imana isumba byose amuhesha umugisha ati ibi bintu yazanye nibyo byagombaga guhesha Aburahamu umugisha. Amuhesha umugisha ati Aburahamu ahabwa umugisha n'Imana isumba byose nyirijuru n'isi kandi Imana isumba byose ihimbazwe yakugabije ababisha bawe. Aburahamu yatsinze ababisha. Nuko Aburahamu amuha kimwe mu icumi cya byose. Kimwe mu icumi cya byose yagihaye. Yagihaye Melikisedeki. Kuko Melikisedeki yari amaze kumuhesha umugisha. Bikomotse kuki? Ku mutsima na vino yari amuzanye. Yari amuzanye ijambo ry'Imana rizima rihoraho. Niba rero utunzwe na kimwe mu icumi n'amaturo bikomoka mu Bizere, ukaba udatanga umutsima na vino uzabazwa amafaranga wariye. Niyo mpamvu abantu b'Imana nabo bameze nk'Aburahamu bamaze kumva neza iby'umutsima w'ubugingo bagahabwa na vino ishushanya amaraso ya Kristo bagahabwa ijambo ry'Imana mu buryo bwuzuye bugomba kubatunga rikabakura mu cyaha riberekeza mu gukiranuka. Bagomba kuzanira abantu b'Imana impano n'amaturo kugira ngo bajye mu murimo bashaka babashe kubona ibibunganira ngo bakore umurimo wo gukiza imitima. Uburezi bwa 1973 usubiye abiranze. Igihe isi izaba irimo umwijima w'icuraburindi w'amakuba yakomeye, mbese tubirimo, mwumve neza amagambo. Igihe isi izaba irimo umwijima w'icuraburindi w'amakuba yakomeye kandi aheruka, umucyo w'Imana uzarushaho kurabagirana, kandi indirimbo y'ibyiringiro n'icyizere izumvikana mu majwi ahanitse kandi yumvikana neza. Ibi ni byo turi gukora muri iki gitondo. Uwo munsi indirimbo izaririmbirwa mu gihugu cya Yuda ngo dufite umurwa ukomeye Imana izashyiraho agakiza k'abinkike n'ibihome. Nimwugurure amarembo kugira ngo ishyanga rikiranuka rigakomeza iby'ukuri ryinjire. Ugushikamishijeho umutima uzamurinda b'amahoro masa kuko akwiringiye. Mujye mwiringira umwami iminsi yose kuko umwami Yehova nyine ni we rutare ruhoraho iteka ryose. Aya magambo aboneka muri Yesaya igice cya 26:1 kugera ku 4. Reka aya magambo tuyasubiremo ni meza cyane. Igihe isi izaba irimo umwijima w'icuraburindi w'amakuba yayo akomeye kandi aheruka, umucyo w'Imana uzarushaho kurabagirana kandi indirimbo y'ibyiringiro n'icyizere izumvikana mu majwi ahanitse kandi yumvikana neza. Iyo ndirimbo iboneka muri Yesaya igice cya 26:1 kugera ku 4 iravuga ngo uwo munsi iyi ndirimbo izaririmbirwa mu gihugu cya Yuda ngo dufite umurwa ukomeye. Uwo murwa ni uwuhe? Ni Yerusalemu yo mu ijuru. Imana izashyiraho agakiza k'abinkike n'ibihome. Nimwugurure amarembo kugira ngo ishyanga rikiranuka rigakomeza iby'ukuri ryinjire. Ugushikamishijeho umutima uzamurinda b'amahoro masa nk'uko akwiringiye. Yewe muntu ufite ubwoba we, muntu uri gutinya coronavirus, soma neza Yesaya igice cya 26:1 kugera ku 4. Ugushikamishijeho umutima uzamurinda b'amahoro masa kuko akwiringiye. Mujye mwiringira umwami iminsi yose kuko umwami Yehova nyine ari we rutare ruhoraho iteka ryose. Aleluya. Aya magambo aboneka mu burezi 1:73 subira mbere. Muri aya magambo tubonye hejuru mu gitabo cy'uburezi tugiye kureba ibintu bine tubonye by'ingenzi. Icya mbere, tugomba kuba maso twiga ijambo ry'Imana buri munsi. Icya kabiri, tugomba gusenga ubudasiba. Icya gatatu, tugomba kuririmba indirimbo z'Isiyoni. Icya kane, tugomba kubwiriza ubutumwa bwiza. Ibi bintu uko ari bine, muntu uduteze amatwi ubyandike abantu. Muri iki gihe cy'akaga gakomeye, ndagira ngo nkubwire ibintu bine bigomba kugufasha kugira ngo ibyiringiro byawe bigere aho bishikama. Ibi bintu bine bishingiye kuri amagambo tubonye mu gitabo cy'uburezi 1:73 no muri Yesaya igice cya 26:1 kugera ku 4.
icyambere kuba maso twiga ijambo ry'Imana buri munsi twahawe amahirwe abantu bari mu ngo zabo nimwiga ijambo ry'Imana ribatunge icya kabiri gusenga ubudasiba icya gatatu kuririmba indirimbo z'isiyoni umuntu uri mu rugo ririmba indirimbo z'Imana ariko ushingiye ku ijambo ry'Imana rivuga va mu ndirimbo z'ingoma n'imbyino indirimbo zifite injyana z'isi oya fata igitabo cy'indirimbo zo guhimbaza Imana uririmbe kuko muri icyo gitabo nyine tubonye neza ko kuririmba indirimbo z'isiyoni bidufasha kumatana n'Imana icya kane kubwiriza ubutumwa bwiza fata telefone uri mu rugo aho kwirirwa uzengurutsa ibihuha rero mbabwira ikintu gikomeye ubu uyu munsi abantu barimo barazengurutsa inkuru zijyanye na coronavirus nk'aho ari abaganga bari mu bitaro bari kureba abarwayi buri wese arahinda ikintu akacyohereza ibyo binyuma mugenda mwohereza abantu muzabibazo nimureke abaganga bari mu byumba by'abarwayi abari bo batanga amakuru kuko nibo babizi wowe amakuru usabwa gutanga oherereza abantu ijambo ry'Imana ryihumure rikomoka mu ijambo ry'Imana ariko kandi guhumuriza abantu nabyo byumvikane neza umunyabyaha ntabwo ijambo ry'Imana rimubwira ngo humura mu byaha byawe bwira abantu ijambo ry'Imana ribatera kwihana maze kwihana kubahesha ibyiringiro byo kugira ihumure n'amahoro mu ijambo ry'Imana ibintu bine by'ingenzi rero tubonye ni ingenzi mu mibereho ya gikristo iranga abera aho ari bo hose kandi abo be n'ibihumbi ijana na mirongo ine na bine biteguye gutaha mu bwami bw'Imana niyo mpamvu rero dukwiye komatana na Kristo mu mvugo y'umwuka dukwiye gushyingiranwa na Kristo kugira ngo aya magambo tuyumve neza rero itangira igice cya kabiri mu mirongo makumyabiri na kane handitse tugiye kureba Imana imaze kurema umugabo n'umugore yavuze ngo iki itangira igice cya kabiri mu mirongo makumyabiri na kane yaravuze ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore w'akaramata bombi bakaba umubiri umwe kuba umubiri umwe rikomotse ni uko hari uwasize se na nyina akaza akabana n'umugore we akaramata bombi bakaba umubiri umwe Pawulo ubwo ashaka gusobanura Abefeso ubwira ubw'ubwami bw'Imana yafashe icyitegererezo cy'umuryango asubiramo amagambo yavuzwe n'Imana mu itangiriro Abefeso igice cya gatanu mirongo itatu na mirongo itatu na kabiri yavuze ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore w'akaramata bombi bakaba umubiri umwe arakomeza ati ibyo ni ubwira bukomeye cyane ariko ibyo mvuga byerekeye kuri Kristo n'itorero iki cyitegererezo Pawulo yafashe cyo gushyingirwa ni ugusabana na Kristo ni umubano udasanzwe abantu b'Imana bagereranywa n'itorero bitanduye bagirana na Kristo buri munsi nk'uko umugabo n'umugore we bava iwabo bakabana akaramata niko Kristo yasize ijuru ryose agomba gusabana n'umugore wasize iwabo bakabyarana abana bakabyarana bagomba gusabana n'umugore mwumva aya magambo nk'uko umugabo n'umugore we bava iwabo kuko umugabo ntabwo aguma iwabo n'umugore nawe ntabwo aguma iwabo bakabana akaramata niko Kristo yasize ijuru agomba gusabana n'umugore ariwe wasize iwabo kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo iyo turi iwacu mu mubiri tuba dutuye kure y'ubwami bw'Imana bivuze ngo umugore ariwe toro ry'Imana agomba kuva iwabo mu mubiri Kristo nawe agasiga ijuru ryose bakaza bakabana akaramata bagakora umubiri umwe ariwo torero ry'Imana rizima ritanduye bene uwo muntu womatanye na Kristo gutyo biragoye kumutandukanya na Kristo niyo mpamvu Pawulo yavuze ngo niki cyadutandukanye n'urukundo rwa Kristo yari asobanukiwe n'iyi mariyaje ivugwa n'ibyanditswe byera nicyo gituma umugabo azasiga se na nyina nubwo batongeye kiriya kintu n'umugore agomba gusiga se na nyina bakagenda bakagira umuryango umwe ukitwa umuryango wabo niyo mpamvu abantu bagomba komatana na Kristo umuntu akava iwabo mu mubiri muri kamere yagenewe gucirwaho iteka Kristo nawe yiteguye gusiga ijuru ryose akaza komatana na wa muntu bakaba umubiri umwe tugiye gufata icyitegererezo rero
murabizi neza yuko umugabo n'umugore imugabo aviwabo n'umugore akaviwabo bakuba ku rugo. Iyo bamaze kuba ku rugo, igikurikiraho ni iki? Ni uko babyarana abana mu buryo bw'umubiri. Niko tugomba gusiga iwacu h'ibyaha bya kamere twavukiyemo, tugasabana na Kristo, tukabyara imico yahindutse. Haleluya. Nk'uko umugore atabyiharira atabanye n'umugabo, ariko kandi nabashe kubikoma mu nkokora iyo bamaze kubana. Niko n'abitorero bagereranywa n'umugore badashobora kubyara ingeso nziza ku bwabo basigaye bonyine batabanye na Yesu Kristo ari we mugabo. Byongeye kandi niko badashobora kubibuza babanye nawe. Ubwo ni bwo bwiru bw'Imana butangaje rwose. Ubu ni bwo bwiru bw'Imana. Iri ni ryo banga ryanjye, ariko uyu munsi riguhishukiwe wowe. Umukobwa ari iwabo yari umukobwa, umuhungu ari iwabo yari umusore, arangije araza abana n'umugore, bahinduka umugore n'umugabo kandi bakora umubiri umwe. Kwa komatana no kugirana urugwiro nibyo bikomokaho kubyara iki? Kubyara abana mu buryo bw'umubiri. Kandi ntawabyibuza igihe cyose yakoze ibijyanye n'iby'umugabo n'umugore bakora, iby'imibiri yabo yagenewe. Bajya kubona ukabona igihe kirageze barabyara. Uko batabyibuza rero, niko umuntu womatanye na Kristo atamenya ukuntu imico igenda ihinduka. Komatana nawe nibyo bibyara iki? Bibyara imbuto, ntizibe zikiri imbuto z'umubiri, ahubwo hagahita havukamo imbuto z'umwuka. Nk'uko rero umugore atabyiha atabanye n'umugabo, ariko kandi ntabashe kubikoma mu nkokora iyo bamaze kubana, niko n'abitorero bagereranywa n'umugore badashobora kubyara ingeso nziza ku bwabo basigaye bonyine batabanye na Yesu ari we mugabo. Byongeye kandi niko badashobora kubibuza igihe babanye nawe. Ubwo ni bwo bwiru bw'Imana butangaje rwose. Rwa 5:5-8 nicyo gituma dukomera umutima iteka, kandi tukamenya yuko iyo turi iwacu mu mubiri tuba dutuye kure y'umwami wacu. Kuko tuba tugenda tuyoborwa no kwizera, tutayoborwa n'ibyo tureba. Nyamara dukomera umutima, kandi icyo turushaho gukunda ni ukwitandukanya n'uyu mubiri kugira ngo twibanire n'umwami wacu. Tugomba kuba dufite ibyiringiro by'ubugingo uyu munsi rero. Inama iteranitse mu gitabo cyitwa Our High Calling, page 125. Twaba dufite umwaka umwe imbere yacu, yaba 5 cyangwa 10, tugomba kuba dufite ibyiringiro uyu munsi. Tugomba gukora imirimo yacu dufite ibyiringiro nyakuri, nk'aho uyu munsi ari wo wa nyuma wo kubaho kwacu. Dukwiye kuba maso dusenga. Ntidukwiye kugira ikintu na kimwe twemerera kudutandukanya na Kristo watwitangiye. Ibihamya by'Itorero Volume 5, page 135 isubiye mbere haranditse. Ba maso, usenge kandi ukora. Iyi niyo mibereho nyakuri yo kwizera. Senga buri gihe, baho buri kanya mu mwuka wo gusenga. Ubwo nibwo uzaba witeguye kugaruka kwa Yesu. Kristo ashaka ko gukiranuka kwe kugaragara muri twe, maze tukamurikira abatuye isi bose tudafite ikizinga cyangwa umunkanya. Abefeso 5:27 handitseho, Kristo aryishyire, ubwo ni itorero rye, rifite ubwiza, ridafite ikizinga cyangwa umunkanyari cyangwa ikintu cyose gisa gityo, ahubwo ngo ribe ryera ridafite inenge. Haleluya. Hanyuma y'ibyo, Efeso 5:18 haranditse, hanyuma y'ibyo rero, hanyuma y'ibyo tumaze kubona byose, hanyuma y'icyigisho twize ejo hashize n'uyu munsi, mbona mareka wundi amanuka ava mu ijuru afite ubutware bukomeye, isi imurikirwa n'ubwiza. Uwifuzwa ibihe byose, page 163 aranditse, Kristo ateganya ko gahunda y'ijuru, umugambi w'ubutegetsi bw'ijuru ndetse n'ubumwe bw'ijuru bigaragarira mu itorero ryo ku isi, bityo agahabwa ikuzo binyuze mu bantu be kandi binyuze muri abo bantu. Zuba ryo gukiranuka rirasira abatuye isi bose. Kristo yateganirije itorero rye ibihagije kugira ngo ahabwe ikuzo ryinshi rikomoka mu we yacunguye, abo yavuze igiciro cyinshi. Yahaye abantu b'imigisha myinshi hamwe n'ubushobozi kugira ngo bagaragaze ububasha bwe bwinshi. Itorero
kuko ryahawe gukiranuka kwa Kristo ni ikigega cye aho imbabazi ze nyinshi ubuntu bwe n'urukundo rwe bigomba kuboneka ku bwinshi. Kristo yitegereza abantu be bakiriye ubwiza no gutungana akababona nk'ingororano yo kwicisha bugufi kwe no gukomera n'icyubahiro cya Kristo we soko y'ubwiza n'icyubahiro. Yeremiya 31:14 haranditse nimwumve ijambo ry'Uwiteka mwa mahanga mwe muryamamaze mu birwa biri kure muti uwatatanije Isirayeli ni uzabakoraniriza hamwe akabaragira nk'umwungeri uragira umukumbi we kuko Uwiteka yacunguye Yakobo akamubatura mu maboko ye wamurushaga gukomera nabo bazaza baririmbire mu mpinga y'i Siyoni bashikiye ubuntu bw'Uwiteka ndetse basanga ingano na vino n'amavuta aherayo n'ubwagazi bw'umukumbi n'ubw'ubushyo ubugingo bwabo buzamera nk'umurima wavomewe kandi ntabwo bazasubira kugira umubabaro maze umwari azishima byine abasore n'abasaza bazishimira hamwe kuko umuborogo wabo nzawuhindura umunezero kandi nzabahumuriza mbatere kunezerwa mu kigwi cy'umubabaro wabo ubugingo bw'abatambyi nzabuhagisha ibibyibushye kandi ubwoko bwanjye buzahazwa n'ubuntu bwanjye ni Uwiteka avuga. Dukwiye gusobanukirwa rero ibanga rigomba gutuma uko gukiranuka kwimikwa muri twe. Niyo mpamvu muri Yeremiya 31:33-36 tugiye gusobanukirwa iri banga ariko isezerano nzasezerana n'inzu ya Isirayeli hanyuma y'iyo minsi ngiri iyihe minsi y'ibyo tumaze kubona byose ni ko Uwiteka avuga ngo nzashyira amategeko yanjye mu nda yabo kandi mu mitima yabo niho nzayandika nzaba Imana yabo nabo bazaba ubwoko bwanjye kandi ntibazigishanya umuntu wese ngo yigishe mugenzi we n'umuntu wese wo bava indi mwati menya Uwiteka kubera iki kuko bose bazamenya uhereye ku woroheje hanyuma y'abantu ukageza ku ukomeye kurusha bose ni ko Uwiteka avuga kuko nzababarira wabo kandi icyaha cyabo sinzakibuka ukundi uko ni ko Uwiteka avuga watanze izuba kuba umucyo w'amanywa washyizeho amategeko kugira ngo ukwezi n'inyenyeri bimurikire ijoro utera inyanja kwihinduriza bigatera umuraba guhobera Uwiteka nyir'ingabo ni ryo zina rye aravuga ayo mategeko nakuka imbere yanjye ni ko Uwiteka avuga urubyaro rwa Isirayeli narwo ruzarutukira ubwoko bwanjye imbere yanjye iteka ryose. Niyo mpamvu umuntu uduteze amatwi ndagira ngo wite ku magambo ngiye gusoma mu gitabo cyitwa Inama ku mirire n'ibyo kurya page 1:1 ya mbere haranditse ngo kuko twamaze kubona amagambo hejuru nzashyira amategeko yanjye mu nda yabo. Umwuka w'ubuhanuzi agiye kubisobanura neza gufata neza igifu no kubahiriza imikorere yacyo bigendana n'ingororano yo kugira intekerezo ziboneye n'ubushobozi bw'ubwenge. Umuntu usuzugura temperance ugasuzugura kwirinda uribeshya cyane. Ntabwo umuntu usuzugura ibyo kwirinda gukiranuka kw'Imana gushobora kwimikwa mu mutima we. Ntabwo Kristo ashobora gutura muri bo abantu bameze bati gufata neza igifu no kubahiriza imikorere yacyo bigendana n'ingororano yo kugira intekerezo ziboneye n'ubushobozi bw'ubwenge. Imyanya igize urwungano ngogozi rwawe ntizigera isaza imbura gihe ngo iguta amazi. Tugomba kwerekana ko twishimira ubuhanga Imana yaduhaye igihe turya twiga kandi dukorana ubwenge. Inshingano yacu yera ni ukurinda umubiri wacu ku buryo tugira ubuzima bwiza kandi burangwa n'umwuka mwiza. Tugomba kwishimira umucyo Imana yaduhaye wivugura mu by'ubuzima tubwira abandi kandi tukawubonera mu mibereho yacu tumurikira abandi umucyo mwiza werekeranye n'iyo nyigisho. Rero Imana ikeneye ko twakira amahame yayo tunezerewe kandi izabikora muri twe nk'uko yabisezeranye mu gutegeka kwa 2:36 ngo kandi ibyo mu mutima wawe no mu rubyaro rwawe bituma iba nk'imibiri itakebwe Uwiteka Imana yawe izabikuriramo kugira ngo ukundishe Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose ubone ukubaha. Umurongo wa 11:14 kuko ayo mategeko umutegetsi uyu munsi atarayo kukunanira. Uteka kwa 2:13:14 kuko ayo mategeko umutegetsi uyu munsi atarayo kukunanira kandi atarayo kurema utayageraho nari mu ijuru ngo waze uti nini uri butuzamukire mu ijuru ngo yatuzanire ayatwumvishe tuyumvire kandi nari hakurya y'inyanja ngo waze uti nini uri butwambukire inyanja ngo yatuzanire ayatwumvishe tuyumvire ahubwo iryo jambo rikuri bugufi cyane riri mu kanwa kawe no mu mutima wawe mu byumvi. Tuvuge rero kugira ngo umuntu atangire gusabana n'Imana buri munsi ari byo bigomba kwerekana ahazaza hacu. Uko umuntu asabana n'Imana
nibyo byerekana hazaza. Dusoma mu kuvuga na Yesu paji ya 29 ngo imico ntigaragazwa n'imirimo myiza cyangwa mibi dukora rimwe na rimwe, ahubwo igaragazwa n'ibyo umuntu ahengamiramo mu mvugo no mu bikorwa. Buriya mu mvugo no mu bikorwa niho hagaragaza imico y'umuntu, niho hagaragaza niba umuntu azinjira mu bwami bw'Imana cyangwa niba atazagera. Ariko nubwo bimeze bityo, kwishingikiriza ku Mana buri mwanya nibyo bidushoboza gutsinda cyangwa gutsindwa mu buzima bwa Gikristo. Igihe cyose duhanze Yesu amaso maze tukishingikiriza ku mbaraga ze, ubwo turanesha. Igihe cyose twirebyeho tukishingikiriza ku mbaraga zacu, nta kabuza turatsinda. Twaba abanyambaraga cyangwa abanyantege nke, gutsindwa kuba mu mutima iyo bitinze bigaragara inyuma. Umuntu atangira atsindwa mu mutima bikazasoza bigaragara inyuma. Aya magambo ari gusoma aboneka mu gitabo cyanditswe n'uwitwa Maurice L. Vander mu mahame 95 yo gutsindishirizwa kubwo kwizera ku ihame rya 72, mu bafite igitabo cy'Ikinyarwanda ni paji 218 na 219. Nubwo dufite imbaraga, imyitwarire yacu y'inyuma igaragara neza, nyungu imyitwarire y'inyuma yagaragara neza, ariko turatsindwa maze tugacumura mu mitima yacu. Niba dufite intege nke, gutsindwa kuzaba mu mutima nyuma kugaragara inyuma. Nitwishingikiriza ku mbaraga zacu aho kwishingikiriza kuri Kristo, nta kabuza tuzatsindwa tujye mu bicumu. Ubuzima bw'umuntu uhora ashyikirana n'Imana buri munsi buhora buzamuka, nubwo hagenda haboneka gutsindwa kw'akanya gato. Ariko iyo umukristo atagirana umushyikirano na Kristo buri munsi, inzira y'ubukristo ye igenda imanuka. Habubwo yumva gushaka Imana kamuje, nyamara bigaragara ko ubukristo bwe bugenda bumanuka. Iyo umukristo agumanye na Kristo buri gihe, umwami Imana ni ugenda icyerekezo cy'ubuzima bwe. Iyo umukristo adafite iyo sano, Satani ni ugenda icyerekezo cy'ubuzima bwe. Akenshi umuntu ashobora kwibaza, ninde wigariye ubuzima bw'umuntu igihe acitse intege kabone n'ubwo icyerekezo cy'ubukristo bwe cyaba kizamuka? Igisubizo ni iki? Satani ni we uyobora igihe cyose dukuye amaso kuri Kristo tutakishingikirije ku mbaraga ze. Satani ni we utuyoboje igihe cyose ducumuye. Ariko birashoboka ko Satani yagira icyo akora ku buzima bwacu muri iki gihe, ariko Imana igakomeza kwita ku kujya mbere kwacu. None niki gituma Imana ikomeza kwita ku kujya mbere kwacu? Ni uko dukomeza gusabana nayo buri munsi. Umugambi w'Imana ni uwo kutugeza vuba mu buryo bwose bushoboka ku rugero rwo kuyimenya no kuyiringira, kugira ngo tutazayikuraho amaso n'umunsi n'umwe. Ubwo rero ubukristo bwacu burazamuka nta gusubira inyuma kukibaye. Urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya 1 kugira ngo 3 haranditse ngo, bana banjye bato, mbandikiye ibyo kugira ngo mudakore icyaha. Icyakora ntihagire umuntu ukora icyaha, dufite umurengezi kuri Data wa twese, ari we Yesu Kristo ukiranuka. Uwo ni we mpongano y'ibyaha byacu, nyamara si ibyaha byacu gusa, ahubwo n'ibyo bari mu isi bose. Mika igice cya 2:7 kugira ngo 8 haranditse, ariko jyeweho nzahoza amaso yanjye ku Uwiteka, nzategereza Imana impa agakiza, Imana yanjye izanyumvira. Wa mwanzi wanjye we kunyishima hejuru n'ingwa nzabyuka, ninicara mu mwijima Uwiteka azambera umucyo. Zaburi 33:23-24 haranditse, iyi ntambwe z'umuntu zikomejwe n'Uwiteka. Nibyo, ari intambwe z'umuntu zikomezwa n'Uwiteka iyo umuntu yishingikirije ku ijambo ry'Uwiteka mu mibereho ye, akishimira inzira ye, naho uwo muntu yaba anazarambarara kuko Uwiteka amuramije ukuboko. Yesaya igice cya 54:4-5 haranditse, umwami Imana impaye ururimi rw'abigishijwe kugira ngo menye gukomeresha ubushya amagambo, inkangura uko bukeye, ikangura ugutwi kwanjye kumva nk'abantu bigishijwe. Umwami Imana inzibuye ugutwi sinabikigande ngo mpindukire nsubire inyuma. Mu gitabo cyitwa Kwitegura akaga gaheruka paji 39 haranditswe, Imana itegereje ko twakwitegura ijuru twitoza imico ya Gikristo, twumvira amahame y'Imana tudahatwa. Tugomba kugendera mu mucyo tumurikira mu nzira yacu, kandi tugatera intambwe buri munsi tugana ku rugero rukwiriye, bityo dushobora gukiranuka buri gihe hakurikijwe urugero rw'ubukure dufite muri Kristo, tukagenda nk'uko itegeko rya Kristo riri ngo
namwe mube mukiranutse nkuko so mu ijoro kiranuka Matayo cyo cyagatanu mirongo mirongo ine n'umunani. Wifuzwe ijana na cumi n'esheshatu isubi ya gatatu aranditse. Idini ntabwo igomba kureberwa ku bigaragara inyuma ndetse n'imihango. Idini ikomoka ku Mana niyo yonyine ibasha kuyobora ku Mana. Kugira ngo tumukorere by'ukuri tugomba kubyarwa na Mwuka ukomoka mu ijuru. Uyu niwe uzatunganya umutima n'ibitekerezo akabihindura bishya, akaduha ubushobozi bushya bwo kumenya no gukunda Imana. Azaduha kumvira nta gahato ibyo dusaba byose. Uku ni ko gusenga k'ukuri. Ibi ni umusaruro uzanwa no gukorana na Mwuka Wera. Kubw'uwo Mwuka, isengesho by'ukuri rirandikwa kandi iryo sengesho rikemerwa n'Imana. Iyo umuntu ahirimbanira kwegera Imana, aho niwo umurimo wa Mwuka ugaragarira, kandi Imana iziyereka uwo muntu. Abo bayisenga batyo n'ibishaka yiteguye kubakira no kubagira abana bayo. Reka mbabwire ikintu gitangaje. Ubwirinzi Yeremiya yabirotaga mu nzozi yanditse amagambo yanditse muri Yeremiya 33:26 yaranditse ngo mera ko ndakanguka nsanga ibitotsi byanjye byanguye neza. Hahirwa umuntu utekereza ibi bintu, hahirwa umuntu ubaho agenda atekereza ibi bintu, kuko azamererwa nka Yeremiya wavuze ngo mera ko ndakanguka nsanga ibitotsi byanjye byanguye neza. Aba bantu rero niba imibereho yabo ivugwa mu byahishwe igice cya kane, aba nibo bitwa 144. Igihishwe igice cya 14:1 kugera ku 5 aranze. Nuko ngiye kubona mbona umwana w'intama ahagaze ku musozi wa Siyoni, ahagararanye n'abantu 1,000 n'inzovu enye n'4,000, bafite izina rye n'izina rya Se yanditswe mu ruhanga rwabo. Numva ijwi rivugira mu ijuru rimeze nk'iry'amazi menshi asuma, kandi nk'iry'imvubu ihinda cyane, kandi iryo jwi numvise ryari rimeze nk'iry'abacuranzi bacuranga inanga zabo, baririmba indirimbo ishya imbere ya ya ntebe y'ubwami n'imbere ya bya bizima bine n'aba bakuru. Nta muntu wabashije kwiga iyo ndirimbo keretse ba bantu 1,000 n'inzovu enye n'4,000 bacunguwe ngo bakurwe mu isi. Abo nibo batandujwe n'abagore kuko ari abari. Abo nibo bakurikira umwana w'intama wajya hose. Bacungure mu bantu kugira ngo babe umuganura ku Mana no ku mwana w'intama. Mu kanwa kabo ntihabonetsemo ibinyoma kuko ari abaziranenge. Umusozo wacu rero ukwiye kuba mu wa Pawulo yandikira Timoteyo amagambo aheruka yamwandikiye mu rwa kabiri rwa Timoteyo igice cya 6:6 kugera mu 8 ngo kuko jyeweho maze kumera nk'ibisukwa ku gicaniro, igihe cyo kugenda kwanjye gisohoye. Narwanye intambara nziza, narangije urugendo, narinze ibyo kwizera. Ibisigaye mbikiye ikamba ryo gukiranuka, iry'umwami wacu umucamanza utabera azampa kuri urya munsi. Nyamara sijye jyenyine, ahubwo n'abakunze kuzaboneka kwe bose. Kurwanya intambara nziza rero ntabwo kwagomba kuba umwihariko wa Pawulo. Niyo mpamvu yavuze ngo n'abakunze kuzaboneka kwe bose. Mu rwandiko yandikiye Timoteyo igice cya 6:12 yandikiye Timoteyo amubwira ngo ujye urwana intambara nziza yo kwizera usingira ubugingo buhoraho. Ubwo hamagara ukabwatura kwatura kwiza imbere y'abahamya benshi. Reka rero abaduteze amatwi, Imana iduhe umugisha. Dusobanukirwe neza ko Kristo uri muri twe ari byo byiringiro by'ubwiza. Dusobanukirwe ko tugomba kugira gukiranuka kwa Kristo mu mibereho yacu, maze kandi yiteguye kudukoresha umurimo uheruka. Ndagira ngo mbabwire ikintu gikomeye. Biratangaje ko abantu babona uburyo indwara zaduka indwara igaturuka mu mujyi umwe mu gihe kitarenze amezi 3 ikaba imaze kuzenguruka isi yose. Nitwizere yuko ubutumwa bwiza buzabwizwa mu isi yose ngo buhamye bwo guhamiriza amahanga yose maze imperuka ihere ku isi. Mureke duhagarare mu mwanya wa Kristo, mureke twitegure kumukorera, mureke tumwumvire maze adukoreshe umurimo uheruka. Kandi vuba bidatinze abaduteze amatwi n'abakunze kuzaboneka kwa Kristo bose, vuba bidatinze tugiye guhurira mu bwami bw'Imana, aho tutazongera kubabara, aho tutazongera kurira, aho tuzaba umunezero udashira. Ibyo nibyo nabasabira nanjye mbyisabira muri iki gitondo mu izina rya Yesu. Adushime Imana. Urakoze mwami wacu nyirijuru n'isi. Urakoze kuko uduhaye amagambo y'ubugingo. Urakoze kuko witeguye gutura muri twebwe maze ukaduhindura ibikoresho bikomeye kandi bigaragaza gukiranuka kwawe.
reka tujye mu murimo dushorewe nawe. Maze kandi kuko wasezeranye ingabo zo mu ijungo zibane natwe zidukoresha. Reka udukoze ikara ryaka ku munwa nk'uko wabigenjeje abahanuzi ba kera. Maze tugende tuguhamye mu isi, duhamiriza abantu ko gukiranuka kw'Imana gushoboka mu mibereho y'umuntu. Maze kandi ibyiringiro byacu bigume kuri wowe, kuko twizeye kuba bidatinze tugiye kwimura mu bwami bwawe. Mu izina rya Yesu Mukiza wacu.